Bavandimwe, nyuma yo gutangaza gahunda y'amasomo ya muzika nateguye igenewe abanyeshuri mu mashuri abanza n'ayisumbuye bari mu biruhuko, hari abantu bakuru bagiye banyandikira nabo bangaragariza ko bafite icyifuzo cyo gukurikirana ayo masomo ya muzika. Ndabizeza ko mu minsi iri imbere nzabagezaho gahunda nabo ibagenewe. Umuntu azaba ashobora kwigana n'abandi cyangwa se yigire iwe mu rugo ku giti cye. Ibindi bisobanuro byose mukeneye mwanyura kuri izi koridone ziri kuri iyi video.